mwamusobanukiye n'intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza. Ese waba uzi ingaruka ikomeye iyo ntambara ikugeraho? Mbese usobanukiwe n'imbaraga ikomeye yihishe inyuma yo guhuriza hamwe amadini? Ushaka kumenya se umutegetsi yose igiye kugwamo? Muri Bibiliya, igitabo cya Daniyeli ntibyahishuwe. Ibyo bitabo byombi biduha umucyo kuri ibi bibazo ndetse n'ibindi twakwibaza ku byerekeranye n'ibihe tugezemo. Niba ushaka gusobanukirwa n'ibi bibazo, wakurikira ikiganiro Ubutumwa bw'Abamarayika batatu gica kuri TV One buri ku isabato saa cyenda z'amanywa ndetse no kuwa mbere w'isabato isaa munani z'amanywa live kuri TV One. Ushobora kandi no kuduhamagara kuri telefoni igendanwa 0 7 8 7 11 18 9, ukabaza uruhererekane rw'ibyigisho byitwa Igitero Gikaze usanga ku madvd. Ushobora no kudusura ku rubuga rwacu ari rwo www.preciouspresenttruth.org. mwese muraritswe bavandimwe nshuti mudukurikiye kuri TV One, twongeye kubasuhuza tubahaye ikaze mu kiganiro cy'Ubutumwa bw'Abamarayika batatu. Imana ibahe umugisha. Turabizi ko mudukurikira muri benshi, twongeye kugira umugisha rero kongera kubona na muri uyu mugoroba kugira ngo twumve amagambo Imana ishaka ko twumva. Tubahaye ikaze rero abari hano mu gihugu, mu ntara zose zigize iki gihugu cyacu ndetse n'abari hanze yacyo ku migabane itandukanye, bose tubahaye ikaze kugira ngo tubane muri kigisho cy'uyu munsi. Kandi turabizi ko mudukurikira muri benshi, tubona ubutumwa bwanyu butwereka ko tubana kenshi, kandi hari abo tumaranye igihe rwose Imana igumye kubafasha, kandi hari n'ababaje uyu munsi namwe turabakiriye. Mugumye kugubwa neza, ubuntu bw'umwami wacu n'amahoro atanga bubane namwe. Natwe rero hano muri iki kiganiro twongeye kugira umugisha ko tugiye kwigana ibyanditswe byera. Reka mbasabe mwigize hafi ibyanditswe byera kugira ngo tuze kujyana, kandi kubw'ubuntu bw'Imana buri twese duturize imbere yayo kugira ngo twumve ivugisha imitima yacu, cyane ko ibi ni iby'umwuka twiga kugira ngo bityobore imibereho y'iby'umwuka bizaduheshe kubona ubugingo buhoraho. Tumaze igihe ducisha ubutumwa ngaha buri cyumweru ndetse no ku isabato, kandi mwagiye mutwira ko mudukurikira. Ubu rero turi ku nsanganyamatsiko ivuga ngo umunyabyaha ahinduka umukiranutsi ate, ariko noneho mu ishusho y'ubuturo bwera. Tubahaye ikaze, dukeneye kumenya ubuturo bwera, umugambi wabwo ni ubuhe igihe Imana yabutangaga mu ibuha Abisiraheli igihe bavuga muri Egiputa. Turabizi ko aribwo ubuturo bwera bwatangiye kuboneka kuri iyi si, ariko ari icyitegererezo Imana yerekeye Mose ku musozi kugira ngo abureme mu isi, kandi cyari icyitegererezo none kivuye mu ijuru kugira ngo abantu ibyo bazakora byose bizabe bihwanye n'ubushake bw'Imana. Kandi uwahwanyijwe n'ubushake bw'Imana nta wundi ni Kristo. Reka rero igihe twiga ubuturo bwera tubwumve, dukeneye kubwiga ibwa mbere nk'ihema ry'ibonaniro, kandi kabiri tubwige nanone nka Yesu Kristo nyirizina, kuko Yesu yaravuze ngo ni inzira, ukuri n'ubugingo. Kandi dukeneye kumenya iyo nzira tugasobanukirwa n'ukuri, ukuri bikarangira tubonye ubugingo buhoraho. Imana ibahe umugisha. Muri kiganiro ntabwo ndi jyenyine, ahubwo ndi kumwe n'umuvandimwe Niyonzima Pole, turamenyeranye ndetse n'ejo twari kumwe, n'ubu ndagiye kudufasha atangire dusuhuza, kandi nangiza kudusuhuza dushyira imbere y'Imana, niturangiza twinjire mu kigisho cyacu cy'uyu munsi. Imana mwese ibahe umugisha, turakwakiriye muri studio kandi turakwishimiye, tuguhaye ikaze. Reka rero utubwire, unadusuhuze abadukurikiye, kandi unatubwire ejo aho twari turi, unatwereke umurongo aho tugiye gukomereza kugira ngo twumve ijambo ry'Imana mu buryo Imana ishaka ko turyumvamo. Kandi kubw'ubuntu bw'Imana, Imana yemeye ko ribaho, inafite umugambi wo kugira ngo turyumve kandi duhindukire, tuzabona ubugingo buhoraho. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Turasuhuje mwese abadukurikiye kuri televiziyo zanyu muri kino kiganiro cy'Ubutumwa bw'Abamarayika batatu. Nk'uko wabivuze, ntabwo ari abo mu Rwanda gusa badukurikira, no hanze y'igihugu barahari bakurikira ikiganiro. Namwe tunejejwe no kubana namwe, kandi ikindi ni uko yaba ari twebwe mutureba tutabareba na byinshi, cyangwa n'abantu bakabana twumva ari amajwi gusa, ariko impamvu y'ibi ngibi ni uko dushaka kugira ngo twe namwe twitegure kuzabana mu ijuru. Amen. Igihe ibyo gutandukana n'izindi ngorane bizabyamaze kuvanwaho, ibyo byiringiro dufite kandi twifuza gusangira namwe, kandi n'ibyo Imana yifuza kuduhesha buri muntu wese ufite umutima wo kwakirana ijambo ry'Imana kwizera. Reka rero twiragize Imana nk'uko ubivuze, hanyuma dutangire kwiga ijambo ryayo. Urakoze mwami w'Iteka, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Ubu ni ubundi buryo duhaye, ni umugisha tubonye uguturutseho wo kuba turi bazima,
kandi ukaturindira kugira ngo tumenye ubushake bwawe ku bugingo bwacu. Turabigushimiye izina ryawe rihimbazwe. Amen. Turagusabye kugira ngo muri uyu mwanya tujye kubumbura ibyanditswe byera, uduhe umwuka wawe wera kandi utwigishe. Twebwe n'abadukurikiye bari hirya no hino tukugireho umugisha. Buri muntu wese ukangura umutima we utere kwifuza iby'ubugingo buhoraho no gushishikarira kubibona. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Tuguhaye ikaze, mwakomeza ikiganiro mutunyuriramo hejo twasoreje kugira ngo abadukurikiye wenda baje uyu munsi ejo batarakurikiye ariko bamenye ngo twari turi hehe, dusoreza hehe, noneho uyu munsi tugiye kwinjira hehe. Murakoze cyane, ngira ngo nkuko abantu twari turi kumwe ejo cyangwa se nubwo baje uyu munsi, niyo mpamvu nyine iyo tujye gutangira ikiganiro twibutsa abantu aho twasoreje. Nuko nkuko muvandimwe Damascene babwiye, twatangiye icyigisho umwaka kuva watangira twibaza ngo ni gute umunyabyaha yahinduka umukiranutsi, ariko ubu ngubu noneho murabizi ko twatangiye ku rugendo rw'Abisirayeli, aho twabonye ko umugambi Imana yari ifite n'ubundi ku Bisirayeli ntabwo kwari kubavana muri Egiputa bino gusa bisanzwe ngo ibajyane Kanani birangire, ahubwo n'ubundi nubwo rwari urugendo rw'ibigaragara rwari rufitemo n'ikijo gikomeye cyane cyo kuvana abantu mu byaha Imana yabajyana mu gukiranuka. Iyo niyo gahunda y'ibyanditswe byera byose, ariko n'ubu ngubu turi kureba umugambi w'Imana, uwo murimo Imana ikora mu mitima yacu yo kuvana umunyabyaha mu bujya cyahabwe imugera mu gukiranuka, ariko dukoresheje ubuturo bwera, kuko iki niki gishimana Imana yigishirije mu buturo bwera, kuko ni umugambi w'inama y'agakiza Imana yaremye umuntu afite ishusho yayo. Iyo shusho ni tujya kureba mu rwandiko Paul yandikiye Abakolosayi igice cya mbere ku murongo 14 na 15, tukareba no mu Bahebureyi igice cya mbere umurongo wa mbere n'uwa kabiri, tubona neza yuko umurongo wa mbere kugeza ku wa kane mu Bahebureyi igice cya mbere, tubona neza yuko iyo shusho ntabwo ari isura gutya bisanzwe, ahubwo muri iyo mirongo mbabwiye baranditse ngo Kristo niwe shusho y'Imana itaboneka. Bivuze ngo igihe Adamu na Eva bacumuraga kubwo gutakaza ishusho y'Imana, si uko hari indi sura yabo yahindutse, ahubwo Kristo wari utuye muri bo, kuko bari ubuturo bw'ejo n'ikitubwiye bw'Imana, yavuyemo arigendera mu mwanya Kristo yari arimo hajya Satani. Yego. Ibyo bisobanuye neza yuko Imana yifuza kongera gutura muri twebwe. Abaheburayi cya gatatu haranditswe ngo ni twebwe nzu y'Imana. Biravuze ngo rero turi kurebera hamwe dukoresheje ishusho y'ubuturo bwera ngo ni gute mu yandi magambo Imana yatura mu muntu. Yego. Ni gute uko ntumva hari iki kintu gikwiriye kumvikana, umugambi w'ubuturo bwera kuri twebwe. Yego. Nkuko tubizi twese kandi dukeneye kubimenya tukabisobanukira cyane, yuko ijambo ry'Imana rihari kugira ngo turyumve tunaryumvire. Ubuturo bwera buvuga Kristo ni by'ukuri. Kandi uko Yesu yabyivugiye na yaravuze ati umva ni njye nzira ukuri n'ubugingo, ndetse abavuga nta ujya kwa Data ntamujyanye. Noneho kandi nkuko bivuze muri Edeni, niko ibyanditswe byera bivuga, igihe ababyeyi bacu bacumuraga bakanga amategeko y'Imana bisanze bari mu ruhande rwa Satani. Ubu Imana yari yateguye ubundi buryo bwo kugira ngo umuntu azave muri urwo ruhande rw'ubunyacyaha. Kandi twese tuvuka turi abanyabyaha. Ubwo rero dukeneye kumenya ni gute twava mu bunyacyaha tukajya mu gukiranuka. Noneho kandi ejo warakidusomeye muri Matayo igice cya mbere umurongo 21, uzamwite Yesu kuko niwe uzakiza abantu ibyaha byabo. Icya kabiri uzamwite azitwa Emanweli, Imana iri kumwe natwe, ituye muri twe. Ubwo Imana irashaka rero gutura muri twe, gutura muri twe. Yego. Biravuze ngo kandi twarabibonye aho kugira ngo tujye tugera no mu murongo w'ikijo cy'uyu munsi dusubukura aho twasubikiye ejo, nuko muri uwo mugambi w'Imana wo kurema umuntu ikongera kumurema mu ishusho yayo, umuntu akongera guhinduka icyaremwe gishya, twarabisomye mu kuva 25 uhere ku murongo wa 10, igihe Imana yabategekaga uburyo bagomba kurema ubuturo bwera. Yego. Bagombaga kuburema bahereye imbere. Twabonye neza yuko ihame ry'Imana ry'imikorere yayo iyo irema umuntu ntabwo ibanza kugira ngo itunganye imico ye inyuma igaragara, bya bindi abantu wenda bakunda kumva banyuzwe nabyo, ahubwo Imana yo ihera imbere. Kuko Yesu abibwira abafarisayo muri Matayo 23 yarababwiye ngo bagomba kubanza gutunganya imbere, nibwo n'inyuma hazabona kuba heza. Rero igihe Imana ari ryo hame ikoresha, natwe twishimiye ko mu gihe twigishije cy'ubuturo bwera duhere mu by'imbere, kuko ni Imana atangiraho kurema ubuturo bwera. Abantu igihe batigaga kuko barimo yabatetse ko byo bagomba guheraho, bagomba guhera ku isanduku y'isezerano. Yego. Hanyuma mu isanduku y'isezerano imbere muri yo habagamo ibisate bibiri byanditseho amategeko 10 y'Imana. Niyo mpamvu ubuturo bwa tuzabyiga na byinshi yari bubugize n'ibyigisha Imana itwigishirizamo, ariko ubu ngubu twatangiye kurebera hamwe amategeko y'Imana, kandi tureba umumaro ukomeye w'amategeko y'Imana mu kuvana umunyabyaha mu bunyacyaha Imana imugira umukiranutsi. Twasomye Abaroma 3:19-20 n'Abaroma 7:7
twabonye mu maroma tegeko ngo nukumenyesha umuntu icyaha yego niyo mu maroma tegeko kandi impamvu iyo ariyo ntambwe ya mbere imana yavuze amagambo muri Yeremia 13:13 ngo icyo nshaka kimwe nukwemera ibyaha byawe kubera ko ni imana ijya kuvana abisirayeli muri Egiputa yabagiye kubavanamo babanje gutaka barayitakira biravuze ngo baragi uburetwa bwara bariye baragenda basobanukirwa nuko bari mu kaga noneho batakira imana imana ibona kubatabara biravuze ngo rero uwo ni umurimo w'amategeko nuko tumenyesha icyaha cyacu kandi twamara kukimenya imana idusaba ko dukwiriye kukemera niyo ntambwe ya mbere yo muri urwo rugendo kandi iyi ntambwe nubwo yitwa ya mbere tugira ngo ni ya mbere mu rwego rwo kumva yuko ari iciriritse nkoresheje indi mvugo ni rwo rufatiro niyo fondasiyo y'uru rugendo kwemera ko umuntu ari umunyabyaha kuko niho bimuganisha ngo kwihamenya kuri nta muntu uhana icyaha atemera kandi atazi niyo mpamvu umurimo w'amategeko ni nka rwo rufatiro rw'uru rugendo rwa gikristo niyo mpamvu rero twatangiriyeho ejo twasubikiye ku itegeko rya kane rwose pe imana iguha umugisha kuko abadukurikiye mwumva impamvu twahereye ku mategeko y'imana n'ubundi mu mugambi wo kurema ubuturo bwera imana yahereye ku mategeko y'imana iyashyira mu isanduku ibyo twarabirebye niyo mpamvu ari ngombwa ko tubanze duhere ku mategeko mbere ko tuzakomeza ku bindi bice bigize ubuturo bwera ubwo rero umugambi wo kugira ngo twige amategeko tuyumve ni urugero rwiza rwo kugira ngo twumve umugambi w'imana imana ihera uwa mbere ni ukumenyesha kugira ngo nasobanukirwa n'icyo amenyese yakirira he ubwo n'ubundi imana izagenda idusobanurira impamvu n'ikizakurikiraho nyuma yo kwiga amategeko y'imana watugira mbere ahubwo uyu munsi noneho turakomereza hehe kandi reka mbere yuko dukomereza rwose tubabwire ko uyu munsi turi butange umwanya uhagije kugira ngo abaza kugira ikibazo mu cyigisho tugiye kwimbika baze rwose kuduhamagara n'ubundi kuri nimero muri kubona ziri kuri televiziyo zanyu muze kuzihamagara ariko ubu tugiye kubanza twiga icyigisho noneho nuza kubaza aze kubaza afatiye aho twize imana ibahe umugisha kandi murakoze kugumya gukuza kubahiriza iyo gahunda urakoze cyane mite mutubahara urabizi ko ejo hari abantu batwije ubutumwa bugufi twaranabashubije uretse ko nari ubutumwa babajije twumva nk'igisubizo twanagisangira n'abantu baduba badukurikiye kuko iyo batwoheje ubutumwa bugufi kuko ejo ntabwo twitaba amatelefone muri studio batwohereza ubutumwa bugufi tukabasubiza turenje ikiganiro umuntu umwe yarabajije ati kuki kubera iki mwibanda ku mategeko cyane undi we ndetse aravuga ati kubera kuki mwibanda ku itegeko ry'isabato cyane ndetse akaba ryo mwitirirwa muvuga ko rimwe muyikomeza mwenyine ariko ndagira ngo musubize iki kintu ubwo namushubije namubwiye ko turi bumusubize muri iki kiganiro ko twagomba kubikomeza kugisubukura icyo cyigisho ntabwo twe twibanda ku mategeko yego nta nubwo twibanda ku isabato ahubwo ihame niba twaratangiye cyangwa tutaratangiranye dusoma icyiciro cy'ubuturo bwera imana itanga amabwiriza yo kurema ubuturo bwera kuva igiti cya 25 uzahera ku murongo wa 8 imana ibabwira ngo bandemere ubuturo bwera nturi hagati muri bo hanyuma ngo muzabureme mukurikije icyitegererezo ikinyonge kukwerekera kuri uyu musozi icyitegererezo cy'ubuturo bwera n'ikibiri byago byose uwo ni umurongo wa 8 wa 9 umurongo wa 10 imana itibwira mose ngo uzabaze isanduku mumushita uyagirize izahabu imbere n'inyuma biravuze ngo imana muri uyu murimo kure mu buturo bwera bagombaga guhera ku isanduku kandi isanduku niyo bagahera cyane imbere mu buturo bwera rero tugiye kwiga twakoresheje ihame ry'imana ko n'ubundi imana igiye kurema umunyabyaha kugira ngo imugarure ishusho yayo imana imurema ihereye imbere hanyuma iby'inyuma nabyo bikabona kuba bizima niyo mpamvu rero ibyari imbere imbere y'ibindi ni amategeko 10 y'imana reka wenda tunakivuge gutya nimba imbere hadatunganye inyuma ntihazashoboka icyo koze umuntu yagerageza agafunga nimba ari n'amajipo maremare niba ari n'imisatsi akarwana nabyo ariyo amagambo meza n'imvugo iryoshye ugasanga umuntu azi kubisigiriza ariko mu mutima azajya ahamanya neza ko ari ibintu rwose bitagenda ku mategeko y'imana ni byiza ngo bihere imbere mu mutima binadushoboze inyuma byagenda neza gute ubwo rero ubuntu bwa kristo bushaka guhera mu mutima ariko amategeko y'imana ikintu nyakundi niyo yamenyekanisha umuntu ko ari mu ruhande rubi kugira ngo bize kumuha amahirwe yo guhinduka akaba umuntu mwiza ubwo rero abadukurikiye mwumve impamvu amategeko agomba guherwaho mwumve n'icyo imana yashingiyeho yemera ko amategeko ari abanza gushyirwa mu buturo bwera murakoze ikindi wenda uhungarira kuri iyi ngingo abantu bagomba no kumva twabonye ubuyobe bubiri satani yazanye kuri iyi ngingo y'amategeko
ubuyobe bwa mbere ni abantu bavuga ko amategeko y'Imana yavuyeho ngo bitewe n'uko Kristo apfire ku musaraba ngo ibintu byose yarabirangije ngo matungo n'amategeko yavanyeho iyo mvugo uretse ko iba mu kanwa k'abantu bashaka gushyigikira ibyaha no kugira ngo biyorohereze uwo murongo uvuga ko Kristo yakuyeho amategeko nta hantu hamwe wanditse muri Bibiliya ubaho ndetse Yesu ubwe yitangiye ubuhamya nibaza impamvu benshi batabugarukaho ari we byivugiye ubwe Mateyo 5:17 yaravuze ngo mwitekereza ko naza gukura amategeko n'ibyahanu ngo ntago naje kubikura ahubwo naje kubisohoza bivuze ngo amategeko azamahamahari gose pe amategeko ntabwo isigeze avanaho ntabwo zigera avanaho ahubwo nimba nkunganiye yaravuze ngo kugeza hejuru n'isi bizashira gose pe ayo magambo niko yanditse muze kuyosoma muri Bibiliya zanyu Mateyo 5:17 yo ni hejuru n'isi biracyariho cyane ubwo n'amategeko y'Imana aracyari agomba kuguma urwose wenda badukurikiye mwumve impamvu iki kintu kigomba kumvikana ntago ari ibintu duhimbahimbye ahubwo niko ibyanditswe byera bivuga kandi twe namwe rwose keretse impamvu wenda zindi abenshi bemera ijambo bararyemera ahubwo wenda yageze ku mategeko nibwo bitangira kugorana umuntu akumva yenda yayashyira ku ruhande ariko siko bigomba kumera ni amagambo Imana yavuze ubwo tudashobora guhindura cyangwa se Imana itemera kandi umuntu wese wayahindura amategeko y'Imana ariho kandi azahora ariho kugeza ijuru n'isi bizashirira kandi bitubyibutse hari ukuntu ibi bintu bitumye ntekereza ikintu urabona umuhanda ugira amategeko ni nko kuvuga ngo genemeye umuhanda ariko sinshaka amategeko ntabwo nshaka amategeko awugenga ni ukuvuga ngo n'uwafata abana akabwira ati uyu munsi mu muhanda nta mategeko buri muntu wese yigendera uko ashaka ibi bintu byaba bibi cyane ku buryo butabaho abadukurikiye rwose ndabizi ko neza namwe iyo mwisha amategeko y'umuhanda muba mwabangamiye abandi arira amategeko y'Imana yaracyariho nk'uko n'amategeko y'umuhanda hari nk'uko umuhanda uhari kandi nta muntu wakwemera umuhanda ntiyemera amategeko kandi ikindi ejo twarasi no muri Yesaya 58 ntabwo amategeko y'Imana yaduhaye kugira ngo tubere nk'umutwaro wo kutwica no kuduheza mu gahinda no kumva tuguwe nabi ahubwo Imana ishaka kubikora kugira ngo Imana itugubwe neza kandi tugeze ku gukenukanya kuri aho umuntu anezezwa no kumvira amategeko y'Imana ikindi rero ubundi bwe bwa kabiri Satani yazanye kuri iyo ngingo y'amategeko ni abantu bashaka noneho kwikirisha imirimo itegetswe n'amategeko ugakora imirimo ngo kugira ngo Imana ikwemere kandi si yo nzira Imana yategetse ahubwo inzira Imana yategetse ni ukwemera icyaha mu gihe ukemeshejwe n'amategeko ukacyatura ukihananya kuri kuko niho waturuka imbaraga yo kureka icyaha reka dukomereze aho twasubikiye ejo twari tugeze ku itegeko rya 4 mu kuva 20:20 uhereye ku murongo wa 8 ukageza ku murongo wa 11 urahadusomera reka dusome kuva igice cya 20 tugiye gusoma duhereye ku murongo wa 8 itegeko rya 4 wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ujye ukora abariyo ukoreramo imirimo yawe yose ariko wa 7 niwo sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukajye umurimo wose uwukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kuko iminsi 6 ari yo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose akaruhukira ku wa 7 nicyo cyatumye Uwiteka aho umugisha umunsi wa 7 akaweza urakoze cyane ngira ngo nongeye gutangirira aho twatangiriye ejo kuko n'abantu twasezeraniye yuko ibi bintu tuzabibazanira ejo hano mfite igitabo gitwa abatware b'ikibi ni mu gisoma rwose ni ubuhamya bwatanzwe ndagenda mbasomera amareferansi aho muzagenda mubikora ko n'ubuhamya bwagiye butangwa n'abihaye Imana bo muri Kiliziya Gatolika bwa mbere twaribajije ngo umunsi wa 7 ni uwuhe muzasoma amagambo ari muri Luka 24:4 uhere ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6 igihe Yesu yazukaga Yesu ari ku munsi wa mbere w'isabato yego ariwo dimanche kuwa mbere w'isabato ariwo dimanche nibwo Yesu yazutse kuko turi kubaza ngo umunsi wa 7 ni uwuhe nitumara kubona uwo ariwo turasubira mu itegeko ry'Imana kuko ejo mu bantu batubajije kuko ari abantu bagiye batubaza ibibazo kuri itegeko ry'isabato mbasezeranira yuko muri iki kiganiro dusubukura tuzabasubiza kuko kuva ko turi kubyigana hamwe sigeze kubona ko kuri telefone bonyine ahubwo twese hamwe n'abadukurikiye kugira ngo ibintu byungukiremo hariwo tubajije ngo isabato iruhukwa ite cyangwa se itegeko rya 4 umuntu yaryitondera ate ubwo nyuma yuko turebye ngo umunsi wa 7 ni uwuhe turatubwira ngo uruhukwa gute yego ubwo abadukurikiye rwose mwumva ibyo bintu bibiri yego isabato ya 7 y'umunsi wa 7 ni iyihe icya 2 yitegurwa ite nk'uko itegeko ry'Imana twarisomye ribitubwiye uruhukwa ite yitegurwa ite muri ubwo buryo yego andi magambo ngiye kubasomera ni amagambo ndasoma ingero nkeya cyane igitabo cy'abatware b'ikibi harimo abagifite n'abandi bashobora kukibona ngiye kubasomera amagambo yanditswe ni
kinyamakuru cya Kiliziya Gatolika kisidini muri Australia muri Kanama mu mwaka w'1990 cyo cyamakuru cyo Catholic ni ibiro ntara makuru yego bya Kiliziya Gatolika by'isidini the Catholic Press mu mwaka w'1990 mu kwezi kwa munani banditse amagambo avuga ngo icyumweru ni umunsi washyizweho na Kiliziya Gatolika kandi gusenga kuri uwo munsi n'ahandi bishingiye uretse ku mahame ya Kiliziya Gatolika kuva mu itangiriro ukageza aho ibyanditswe birangirira nta murongo n'umushyigikira gusimbuza gahunda yo gusenga ku munsi wa karindwi w'icyumweru umunsi wa mbere yego biravuze ngo aya magambo ibiro nta makuru bya Kiliziya Gatolika byavuze ahuye neza n'ubuhanuzi bwari bwaravuzwe muri Daniyeli iki cya karindwi 25 bavuga ku ngoma ya Roma yuko ari izigira inama yo guhindura ibihe n'amategeko baravuze ngo rero niba ubwo babyivugiye ngo uhereye mu itangiriro ukageza ibyanditswe bya birangirira nta murongo n'umwe ushyigikira gahunda kuruhuka dimanche ngo umuntu abisimbuze kuruhuka ku isabato yego iki ngiki rwose nicyo ubwo bitangarije bongeye kuvuga ya magambo nababwiraga ejo yavuzwe na Musenyeri John Hughes mwumve amagambo Musenyeri John Hughes yavuze yaravuze ngo dimanche ntabwo ari umunsi w'isabato dimanche ni umunsi wa mbere w'icyumweru uyu ni Musenyeri John Hughes yavuze aya magambo yayoboraga diocese ya Clifton mu Bwongereza mu 1852 nibwo iyi nyandiko yasohotse yasohowe n'umuryango wa mutagatifu Paulo Saint Vincent de Paul basohora amagambo Musenyeri John Hughes yayoboraga diocese ya Clifton mu Bwongereza avuga aya magambo bivuze ngo mu gihe tugiye gutangira muzakisomere muzabona muri ibindi bihe byinshi cyane banagaye abaprotestanti baruhuka dimanche kuba babona mu by'ukuri bari gupfukamira ubutwari bwa Kiliziya Gatolika uretse ko n'ubundi bo baramaze kubyerura se nitangaza ko turi kubwira abantu tuba mucyo tubaburira kugira ngo nk'uko twabibonye mu ijambo ry'Imana mu gihe umuntu yemeye ko ibyo amategeko y'Imana avuga ariko kuri ko kwiriye kwemera icyaha cye igihe cyose yakoze yabayeho n'imibereho inyonje n'amategeko y'Imana kugira ngo uteke amabare kandi abe mu ruhande rw'Imana nk'uko bitubwiraga kuko tuvukira mu ruhande rwa Satani bityo rero ubwo tumaze kureba ko umunsi bavuze ngo nk'uko byanditse mu barewe igice cya 26 ku murongo 15 igihe uteke avuga ngo mujye mubara iminsi muhereye ku munsi wa mbere w'isabato nk'uko n'ubundi byanditswe tumaze gusoma bitubwiye ndetse n'amagambo Musenyeri John Hughes yavuze dimanche ni wo munsi wa mbere w'icyumweru kandi ejo rwose muzirikana amagambo twongeye kubona ntabwo icyumweru ari umunsi umwe ntabwo ari umunsi umwe ni iminsi irindwi ni iminsi ntabwo muri iyo minsi habamo umunsi umwe ngo witwe ku cyumweru ahubwo no ku isabato cyangwa se ku wa karindwi nabo barirwa muri icyo cyumweru ni mu cyumweru ni muri icyo ni mu minsi igize icyo cyumweru ni iminsi igize icyumweru rero uyu munsi turiho dimanche ni wo munsi wa mbere w'icyumweru ubu uyu munsi ni ku wa mbere rwose bibiliya yemera kandi abadukurikiye mwese murabizi ko Yesu yazutse ku wa mbere w'isabato rwose nta muntu n'umwe ubihakana n'impamvu abantu benshi bizihiza uwo munsi bakavuga ngo uyu munsi Yesu yazutse babahamye neza nabo barabyemera yuko ari umunsi wo ku wa mbere w'isabato n'ibyanditswe niko bivuga aba bahinduye bibiliya n'abazihinduye mu buryo bwose butandukanye aho ntabwo bigeze bapfa kujya ku ruhande ahubwo bagiye bahamya neza yuko Yesu yazutse ku wa mbere w'isabato niko bimeze ikindi tukwiriye no kubwira abantu ibi bintu bireba buri muntu wese ntabwo bireba idini kanaka kuko Yesu yavuze amagambo muri Yohana 5:24 aravuga ngo nukuri nukuri ndababwira yuko uwumva ijambo ry'inyakizero wantumye aba afite ubugingo buhoraho rero niba buri muntu ashaka ubugingo buhoraho kuba kumva ijambo ry'Imana no kuryizera nimo tubonera ubugingo buhoraho none ubwo tumaze kubona ngo umunsi n'abantu badukurikiye ikibacyumve nta muntu n'umwe idini rizafata ngo ryane mu ijuru ntabwo idini rizafata umuntu umwe ngo turakujyanye tukugejeje mu ijuru naha twari twarakubwiye ahubwo kwihana kose kuzaturuka kwemera amagambo y'Imana no kuyagenderamo kuko ushobora kumva ukahita uvuga uti mba ngiye ubwo ngubwo wenda ntaruka icyumweru ubwo nzajya mu ijuru ahubwo se bangahe bica amategeko y'Imana kandi ko twabisomye muri Yakobo 2 umurongo wa 10 uwisitara ku itegeko rimwe yose aba yarimbuye ntabwo ari ngombwa itegeko rya 4 gusa nta nubwo no kuryibandaho mu ryumve ahubwo yose turagenda tuyarebaho twahereye ku rya mbere ubu tugeze ku rya 4 impamvu naryo tugomba kurivugaho ntabwo ari impamvu zo kugira ngo twibasire itegeko rimwe tuvuge ngo niryo twigisha ahubwo amategeko yose nutica isabato ukica itegeko rya 6 cyangwa rya 7 n'ubundi n'isabato uzaba wayishe kandi nuramuka wubahirije wenda ntukice ntugasambane isabato ukayica nabwo amategeko uzaba wayishe niko ibyanditswe byera bivuga hekuye rwose umuntu ushyigikira yibwire yuko turi gutsindishiriza kanaka cyangwa idini runaka oya twe turi gusoma ibyanditswe nk'uko biri namwe izi biriya namwe zifite niba ushaka kuba ufite biriya ntagatifu nushaka kuba ufite biriya ijambo
ry'Imana cyangwa Bibiliya yanditswe ngo nubwizi bw'isi nshya ibi bintu turi gusoma niko byanditswe byose niko biri ngo ndotse kuba umuntu yagira umutima ugomera Imana we akabica ku ruhande muri zo bira zose mu gifaransa no mu cyongereza nuko byanditswe nuko byanditswe nta kintu cyahindutseho ku buryo umuntu rwose yakwibeshya kuri aya magambo ahubwo batubwibanga hariya Yesu yigeze kubwira abantu muri Mateyo 15 yuko bacuma itegeko ry'Imana kuziririza imigenzo y'abantu nk'ubu batubwiye neza yuko dimanche ni itegeko ryashyizweho na kiliziya gatulika nabwo barabivugira ngo kuva mu itegeko ryacu byahishuwe nta hantu hagaragara umurongo n'umwe ushyigikira gahunda yo kuruhuka dimanche umuntu akica isabato rero niba umuntu ahitamo ibyo abantu bashyizeho ku bitisha iby'Imana yavuze izo ni gahunda ze ariko twe turatangaza ko ijambo ry'Uwiteka ryavuze niko ryavuze none ubwo tumaze kureba umunsi kandi ejo twabwiye abantu yuko turanabireba twarabirebye mu kuva igice cya 16 n'itangira igice cya 2 isabato ntabwo yabayeho kuri Sinai kenahozeho rwose na mbere kw'Abisirayeli babaho ahubwo tujye kureba ngo wa mugani w'umuntu watoje ngo isabato iruhukwa ite ni gute umuntu yakoze umunsi w'isabato kwa kuri Imana yabitegetse ngo ujye wibuka kweza umunsi w'isabato yego biraza kudusaba yuko umugabane wa mbere cyangwa se uko nakusa umugabane wa mbere uko isabato iruhukwa tugiye kubisoma mu itegeko rya 4 n'ubundi urongera udusomere turebe ibirigize nuko Imana yifuza ko turi itegeko rya 4 tugiye kurisubiramo uyu muntu ngo twumve iruhukwa ite yego wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ujye ukora aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose yego ariko uwa 7 niwe sabato y'Uwiteka Imana yawe ntukaje umurimo wose ukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu kuko iminsi 6 ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose akaruhukira ku wa 7 nicyo cyatumye Uwiteka umugisha umunsi w'isabato akaweza reka twumve rero ibintu Imana yavuze kuko impamvu ejo wigeze kugikomozaho hari n'abantu bagiye bagafata umugabane umwe kuko aya magambo dusiye kuva ku murongo wa 8 kugeza ku murongo wa 11 iri ni itegeko ryo kweza umunsi w'isabato kandi buri mugabane wose mu magambo twasunye muri itegeko rya 4 ufite agaciro uramutse wirengagijwe ntabwo itegeko ryaba ryubahirijwe bimeze bite rero bwa mbere Imana yavuze ngo mu minsi 6 ujye ukora aba ari gukoramo imirimo yawe yose ariko akarindwi no sati y'Uwiteka Imana yawe ntukagire umurimo wose ukoraho uwa 7 nta kintu cyo gukora nta kintu cyo gukora ariko mu minsi 6 ni ujya gute ni ugukora ibi ngibi ndagira ngo mu byumve muri ubu buryo bibiri bivugamo Imana itanga itegeko ryo gukora twebwe ikintu abantu twita akazi twebwe ni ikiduha amafaranga gusa yego ariko Imana itanga itegeko iby'ibihembo n'amafaranga ntabwo yabivuzemo nubwo tubizi neza yuko ubundi igihembo ni ingaruka nziza zituruka ku murimo umuntu aba yakoze wenda kurugero runaka uko ibyo bihembo bigenda birutana ariko itegeko ry'Imana ryo rya mbere ntabwo rishingira ku bihembo mbere ya byose ahubwo rishingira ku kazi no ku murimo umuntu agomba gukora yego iki ngiki twibutse by'ihame ry'Imana ryuko Imana ijya kure iyo ijya kurema cyangwa se ijya gukora ibintu ihera imbere ntabwo ihera inyuma twebwe abantu benshi iyo bajya gutekereza akazi no gukora batangira batekereza ku bihembo aho gutekereza akazi ku buryo uyu munsi ibintu bijya binangaza ndabyibuka igihe kimwe nari nkirangiza kwiga noneho umuntu yampamagara nkamugana mva ariko nta mwanya mfite reka turebe dupange nko mu cyumweru gitaha cyangwa mu byumweru bibiri akambaza ko mbizi neza ko nta kazi ufite ati ni gute tukubwira ko twagirana gahunda ukatubwira ngo tuzabonere mu cyumweru gitaha uri gukora iki kubera ko bo ntabwo biyumvisha ukuntu umuntu ashobora gukora adakora ibintu bimuhemba ngo bimuhe amafaranga yego ariko nigeze mbabwira iki kintu buriya nta gihe cyo gipfira umuntu ubusa iyo umuntu atasha atihatiye gukora ibimuzanira ibimuhesha umugisha ngo beshe n'abagenzi b'umugisha byanga bikunze satani muri icyo gihe ari gupfa ubusa satani aramukoresha kugira ngo arimbure ubugingo bwe anarimbure n'ubugingo bw'abandi utumye ntekereza kuki Imana igishyira Adamu na Eva muri Edeni yababwiye ngo ujye ukora uhingira ingobyi uyihingire nta cyaha gihari nta bintu ajya gukora ku kazi bene ngo biramuvuna ariko byanze bikunze arahabwa atumva uyihingire kandi uyirinde ibyo bintu bibiri yahise abihabwa akigera muri Edeni biravuze ngo natwe iri tegeko twaryumvise igice bituma n'ubuzima bwacu butubihira kandi aho twajyaga kuba umugisha tuhaba umuvumo n'igihombo bitewe n'uko twatekereje nabi dufate nk'urugero warutanze urugero muri Edeni Imana ya Madamu na
Eva ikabashyira mu ngobyi ya Edeni ubwo ni murabireba mu itangiriro cy'akabiri cyane cyane turahera ku murongo wa 15 Imana ibashyira muri Edeni ikabategeka ngo bahingire ibirimo wenda duhere haruguru ku murongo wa 7 witangiriro cy'akabiri iri mu muntu mukungugu imumekera nuko ubugingo mazuru umunahinduka ubugingo buzima hanyuma se gakurikira inchingano mu hege kumushyira muri Edeni mutekereze iki kintu uburyo Imana yashyize Adamu na Eva muri Edeni ikabategeka gukora bahingira iyo ngobyi badahingira umushahara badahinga bitewe nuko bafite impungenge ko bazasonza badahinga bitewe nuko bavuga bati natwe reka dutere imbere dore isi itazadusiga oya bagakora kukumvira itegeko ry'Imana kandi ibyo bintu bikabazanira umugisha bigahesha n'umunezero imibereho yabo ariko aho bitumye ngira ikibazo none uyu munsi umuntu ntiyakwirirwa yisengera wenda gusa nabyo akumva ibyo bintu abikoze neza hari ukuntu ugenge mbona abantu nabo bashobora kwica iki kintu mu bundi buryo ahenda akaba yavuga ati nzamera ku wa mbere muzasoma ahantu ngo hano dufite amateraniro ya Mercredi ya Jeudi ya Mardi none ugasanga abantu gukora ntabwo bibaho ugasanga icyumweru cyose bashyize amateraniro umunsi kurya ubundi uwo muntu we yanabahata itegeko rya kane rirenga ko abantu baritekereje ribamo n'itegeko ryo gukora kuko Imana avuze ngo nawe yakoze mu minsi itandatu yiruka ku munsi wa 7 ahubwo abantu basa nkaho nimba nabyita ubunebwe niba nabyita ko abantu bahimbahimbye ibintu ariko ari umugambi wa Satani kugira ngo abantu batoze itegeko ry'isabato itegeko ry'isabato ntabwo rigarukira ngo uruhuke gusa rinabwira abantu gukora mu minsi itandatu none iyo upanze amateraniro ya buri munsi ubuzaba hute kuva mu kane kuva mu gitondo kugeza nimugoroba kuva mu gitondo kugeza nimugoroba ibi bintu ntabwo abantu babyumva atari uko Imana ibujije abantu gusenga kuko ngo tuzabibona muri gahunda yo gusenga Imana nanone ntabwo Imana isengwa ku isabato gusa ahubwo igihe cyose n'igihe umuntu ari mu mirimo tuzabisoma mu itangiriro igice cya gatanu uko Enoshi yagendanye n'Imana mu buzima bwa buri munsi mu kazi yakoraga umutima we wabaga wamatanye n'Imana mu isengesho noneho rero iki nicyo gitumye ntekereza iki igihe Imana yashyiraga Adamu na Eva muri Edeni ntabwo yigeze avuga ngo mujye musenga buri munsi ahubwo yavuga ati mukore kandi murinde ingobyi ku isabato bakaruhuka kuko ni itegeko ry'Imana ryari riri ariko bagomba gukora iyo minsi kuri uwo munsi bakaruhuka kuko niko ibyanditswe byera bitubwira kandi niko kuri ariko haba harimo uburyarya bw'icyaha abantu bashyize amateraniro buri munsi kuva mu gitondo kugeza nimugoroba abantu bakirengagiza itegeko ryo gukora kandi ibyanditswe byera batubwira ngo udakora ntakarye bivuze ngo gukora ni itegeko ry'Imana kandi ni umugisha kuri twe ariko ureba ukuntu ariko birimo n'umugambi wa Satani ibi bintu njye gukoreka ibintu bibiri byonyine bitakumvisha impamvu ya biriya bintu utagira ngo ibintu byinshi byaje muri amadini na RGB igeze kubivuga bisa nk'ibyaje mu business aho abayobozi nko muri RGB bavuze batera abantu baza hano tugira ngo nimuduhe ibyangombwa bavuga bati gushinga idini ngo kunga batera nkunga ngo bataducika biba bisa nk'aho ari iduka bashinga business ari business kuko muri amateraniro menshi muri yo buri munsi baratugutura kandi ntiwakoze kandi uyu muntu akabwira abantu ngo nimuze ngo ndabasengera ngo business zanyu zitere imbere business y'umuntu uramusengera itere imbere ate yirirwa aho ngaho mu rugo ubundi nta muntu umutera imbere bitewe nuko yasenze ndagira mbabwire ngo ntaga amafaranga umuntu yaboneshwa no gusenga cyane kugira ngo umuntu abone amafaranga cyangwa kugira ngo umuntu abeho Imana yategetse ko akora ahubwo Imana igahira imirimo y'amaboko ye igatanga imvura n'izuba Imana igatanga umugisha mu gihe umuntu akora akunguka Bill Gates bavuga hano yavanye amafaranga n'ahantu hamwe bakiramo umugabane w'iminsi yamaze yirizwa asenga ayasaba Imana kandi arayafite kandi ntasenga wenda wasanga narasenga ariko turebe iki ngiki wenda twe kwinjiramo ko ntitunayizi ariko turebe iki yabonejwe nuko yasenze bityo rero iri tegeko rya kane ribwira abantu ngo mu minsi itandatu mujye mukora twongere ikintu tukibwira wenda cyane cyane urubyiruko abasore iki kintu tucyumve usanga umuntu yirirwa azerera ari umusonga rero bamugane nkoresha iyo mvugo kubitewe n'izihe mpamvu ibi bintu bizamo n'umutima w'inarijye n'icyaha ikintu umuntu ari bukore kikungura abagenzi be kikabahesha umugisha ariko ubona kitari bumuzanye amafaranga cyangwa inyungu y'ako kanya uwo muntu avuga ko nta kazi karimo ntiyagikora wayaguye bamubaje ngo ntafite akazi avuga ko nta kazi agira kandi mu rugo hari ibyo yakora atera ipasi yazana amazi ariko ugasanga umuntu yirirwa mu muhanda azenguruka oya yangiza wenda yagira ku isabato akajya gusenga ubwo se uwo muntu yavuga ko atica itegeko ry'Imana agiriwe ashyize amaboko mu mufuka bivuze ko uwo muntu mu by'ukuri ureba ukuntu dutekereza nabi niba tuvuga ngo umuntu ntabwo azakora akazi ngo mu gihe katamuha amafaranga dore ko hari n'abayasuzugura wenda akaba nahareka ari make bakakanga wenda wowe tuyihoreye ariko niba umuntu yanga gukora akazi ngo ntabwo ashaka gukora ikintu kitamuzanira inyungu
ariko Pawulo wavuze ngo udakora ntakarye uwo muntu ararye yego kuki tavuga ati nanye nzarya ruko nabonye akazi kabema amafaranga oya hubwo Pawulo tuvuga yarabwirizaga ubutumwa akanabuhaga mu byemye ariko akabuha namahema mwumva umurimo yarafite kandi ari umunyamashuri yari yarize cyane ukomeye rwose ufite ubwenge igihugu bw'ibihugu nkabingahe ariko wagezagaho yicisha bugufa kumva ko yatungwa no kubaha amahema kugira ngo atungwe no kuvuga ngo abizera bazamuha amafaranga iki kintu Pawulo yagihakanye abizera bagira ngo nubwo mbafite ubwo bubasha nta muntu numwe nigeze naka amafaranga cyangwa indamurunaka ahubwo murabizi yuko aya maboko yanjye ariyo yankenuraga rero iki kintu nagomba kucyumva kandi nabwo tutarajya ku munsi wa karindwi uko ibyo tujyabije kutubwira cyo twanabisomye ndagira ngo turebe ngo muri iyi minsi itandatu kugira ngo no kuruhuka kuzemerwe abantu bagomba gukora gute imana yaravuze ngo mu minsi itandatu ugukora amagambo twasomye abari gukora imirimo yawe yose ngo ariko wa karindwi niyo sabato y'Uwiteka imana yawe ntukagire umurimo wose ukoraho wowe ubwawe cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe bivuze ngo n'abana bacu ntabwo bagomba kugira ntabwo bagomba gukora kuruhuka ngo cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe bivuze ngo n'abakozi dukoresha ntabwo bagomba gukora kuruhuka mu ngo zacu no mu maduka n'ahandi dufite abakozi ntabwo bagomba gukoresha kuko umunsi bagomba kuruhuka yego iri ni itegeko ryongera gutuma n'urukundo n'impuhwe no kumva duha abandi agaciro byongera kugaruka mu muntu umuntu agahabwa agaciro kuri uwo munsi nk'uko twese muri Yesaya 58 imana yonyine igomba guhabwa icyubahiro niyo igomba guhimbazwa kuri uwo munsi uwo munsi umugaragu wawe n'umuja wawe nawe akaruhuka kumva anezerewe imana kumva anezerewe imana adahora mu kazi ka buri munsi urabona ko burya mu rugo haba akazi kenshi n'abandi bakora imirimo murabizi mu rugo haba akazi kenshi ku buryo uyu muntu umaze icyumweru cyose akora kutagira umunsi rwose aruhuka nawe ngo yumva anejejwe n'uko imana yamuhaye icyuhuko ni igihombo kandi hari igihe abantu bashobora kuruhuka akaba ari umugabo mu rugo cyangwa umugore ariko abakozi bakirirwa mu kazi ibyo bintu ni uko itegeko ry'imana rwose pe urumva ubwo turi mu kuri kugomba kubahirizwa abana bacu bavugwamo yego abakozi bacu bakavugwamo ko bagomba kuruhuka icya kabiri cyangwa itungo ryawe cyangwa n'umunyamahanga uri iwanyu nubwo ari umukitso tugendereye agomba kuruhuka ku munsi w'isabato mu gihe ihamusanze hari cyangwa itungo ryawe n'ibintu byose byose dutunze amaduka yacu imodoka zacu za moto apana kujya mu rusengero ngo usige moto iri gushaka amafaranga ku muhanda rero niryo ryatunga itungo rihagarara iryo dutunze ibyo dutunze ibyo dutunze bishobora gukorera n'amafaranga cyane rwose tuvuge urugero hari burya hari inka zihinga rwose gufata rero inka zawe zihinga nazo ku isabato zikajya guhinga wowe ukajya mu rusengero ibyo bintu ni ukw'itegeko ry'imana ugafata imodoka yawe ukayiha umushoferi ngo ugende ujye gukora amafaranga ushaka amafaranga wowe uraza kumvira isabato uraza kumvira isabato ishoje cyangwa se ukaba waravuga uti mva ntuyanzane isabato itararangiye uyanzane irangiye kugira ngo ukoreshe uburyo ubundi ibi bintu imana ireba mu mutima hari n'ukuntu ubona abantu ukabona bameze nk'abakingakinga imana burya kugira ngo umere nk'umuntu ubaho ubeshyabeshya imana burya imana ntabwo ijya yemera umuntu w'akazu yaze cyangwa w'indyarya imana yemera umuntu uvugisha ukuri nk'uko kuri mu mutima we nk'uko tubisoma muri zaburi ya 15 haravuga ngo ninde uzatura mu ihema ryawe ati ni umuntu utabeshyeshya ururimi rwe ni umuntu rwose utagira uburyarya uvuga ukuri nk'uko kuri mu mutima uvuga ukuri nk'uko kuri mu mutima kuri mu mutima we zaburi ya 15 muze kuyisoma muze kuyisoma yose mwumve ukuntu itwere ku murongo w'abantu bazabona ubugingo buhoraho bagatura mu ihema ry'imana n'abantu batabeshyeshya kandi n'abantu batica amategeko y'imana bagambiriye kurwanya imana mu buryo bumwe cyangwa ubu rwose pe icya kabiri nyuma kuvuga ngo cyangwa itungo ryawe imana itivuga ngo kuko mu minsi itandatu ari Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi akarorera ku munsi wa karindwi akaruhuka nibyo byatumye imana iha umugisha umunsi w'isabato ikaweza mu ijambo rimwe tugomba gukora mu minsi itandatu dukurikije icyitegererezo cy'uko imana yakoze kugira ngo tubone kuruhuka nabwo nk'uko imana yaruhutse biravuga ngo no muri kwa gukora kwacu niyo imirimo ukora ukurikiza amategeko ya satani atari amahame yo gukiranuka kw'imana ugasanga rero mu bucuruzi bwawe urariganya niba ari mu buryo ukoresha abakozi bagenzi bawe ubashyiraho agahato no kubarenganya cyangwa se n'ubishyura n'andi mahame cyangwa se andi mirimo ibujijwe muri bibiri neza itemewe hari nk'abantu ngo bakora uburaya nk'umwuga ibi bintu biciraho iteka ntabwo bavuga ngo wakoze muri sitandatu ngo bitewe n'uko wakoze uburaya ngo uzemerwe n'imana ibi bintu bivuze ko no muri kwa gukora kwacu tugomba kuba nicyo Yesu yavuze nacyo cyose turi kwiga ni gute umunyabyaha yahinduka umukiranutsi Yesu yavuze Mateyo 5:48 aravuga ngo namwe mwe mukiranutse nk'uko se wo mu ijuru akiranuka biravuze ngo no mu minsi itandatu mu gihe dukora tugomba gukora imirimo yacu dukurikije amahame yo gukiranuka kw'Imana nibwo no kuruhuka kwacu ku munsi w'isabato gushobora kwemerwa yego mu ijambo rimwe rero tugiye kusa nk'aho
tuvuga mu buryo bwahuranije uburyo iri tegeko rivuga bwa mbere tugomba gukora mu minsi 6 tukaruka ku munsi wa 7 kandi Imana natubwira ngo ntihakagire umurimo wari wose tuyikoraho yaba twebwe abana bacu abakozi bacu nibyo dutunze ku munsi wa 7 isaba tubigomba kuruhuka yego kugeza ku rwego none Imana tavuga ngo bigomba kuruhuka gusa Yesaya 58 ndagira ngo twongere duze nka tuwasome Yesaya 58 nimiruhukire y'isabato ivugwamo ntabwo ari kuruka umuntu ashinyirije hahandi umuntu abavuga ngo isabato irarangira ryari ngo nisubire muri gahunda zanjye ahubwo mwumve amagambo ari muri Yesaya 58 nahageze reka tuwasome murongo wa 13 uranditswe ngo nuhindukira ntukandagira isabato ukanga gukora ibyo wishakiye ku munsi wanjye wera aho mukita isabato umunezero yego bivuze ngo ku munsi w'isabato ni umunsi w'umunezero umunsi wera w'Uwiteka ukawita uw'icyubahiro ukawubaha yego ntubikigenge niwishakira ibyo kwinezeza hari usanga bari kureba filime ku isabato bagiye mu mupira ku isabato mbese gahunda zo kugira ngo nyine umwanya wo gukora gahunda nibwo abonye umwanya wo gukora gahunda ntiwishakira ibyo kwinezeza ntiwivugira ibyo ushaka ku bwawe bya biganiro buri hari ibiganiro bitabujijwe mu minsi 6 ariko bitemewe ku isabato rwose pe ibiganiro bivuga za business mbese ibiganiro bisubiza umuntu mu isi ni isi gukora muri gahunda za buri munsi akazi ka buri munsi ntiwivugire ibyo ushaka ku bwawe biravuze ngo n'ikiganiro cyo kuri uyu munsi kigomba kuba ari ikiganiro cyerereza Imana kigaragaza ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cyayo nibyo yadukoreye nibyo dukoreye n'uburinzi bwayo uburinzi bwayo twitaho buri munsi neza tugire ku mu minsi 6 hari ibintu byinshi tuguye kuvuga ku Imana yarakugaburiye byo nyine iminsi 6 ikagujyana mu kazi kagakunda bigakunda ukabona ubonye icyo kurya abana n'umugore n'umugabo bakabona icyo kurya iyo ni neza y'Imana abantu bakaguye kugana bavuga ati Imana yatugiriye neza yaduhaye umunsi wo kuruka hari ibintu byinshi abantu bashimira Imana ku isabato umva rundi mugisha Imana izisezerana umuntu aramukayitwaya 14 nuko uzishimira Uwiteka nanjye nzagwa kurambagira mu mpinga z'igihugu kandi nzagutungisha agakondo asoko kuruza Yakobo akanwa ku Uwiteka niko kabivuze ejo umuntu wambaje ngo kuruka isato byo bizagenda abantu mu ijuru oya ariko utayiruka ntazigera rijyamo kuko ni itegeko ry'Imana kandi batubwiye ngo Yakobo 2:10 usitara kuri rimwe n'ayandi yose aba yije kandi ijambo ry'Imana yavuze ngo uzi gukora neza ntabikore bimubereye icyaha bityo rero ntabwo umuntu ari bugundire itegeko rya 4 ryonyine ngo niryo zamugera mu ijuru ntibishoboka ntabwo ushobora kugunda itegeko rya 4 gusa ngo niryo zakugera mu ijuru ntabwo bishoboka ariko kandi ntabwo ushobora kuryica ngo wiringire kuzajya mu ijuru yaba irya 4 yaba irya mbere irya 2 irya 3 cyangwa n'ayandi yariyo yose 10 yose ntushobora kwicamo na rimwe ngo uziringire kuzabona ubugingo buhoraho Yakobo yarabitubwiye Yakobo igice cya 2 murongo wa 10 uwica itegeko rimwe muri ayi 10 yaranditse ngo yose abaya abayishe rero n'abantu batubwiye ngo twibanda ku itegeko rya 4 ntabwo turyibandaho ahubwo uretse ko no kuryibandaho mu buryo runaka binemewe utinye ariko ko satani yari mu mategeko 10 akaba ariryo yitaho cyane n'uyu munsi abantu bose bakana amategeko y'Imana 10 wavuga irya 7 n'irya 8 kumva nta kibazo bigizeho wazana irya 4 akatavuga ikibazo kandi naryo riri mu 10 atagize ikibazo kurya mbere kurya 2 kurya 3 kurya 5 kurya 6 ariko wavuga irya 4 bigahinduka ikibazo wahina bahita bavuga bati mva bari abagiye kutugira abanaba batugiye kutuvana mu idini batujyane muri indi ugasanga bise biba nk'uruzitiro rwo kwizera Imana iyi bibiliya nta dini igira na nta nubwo abubahiriza isabato ariho bagira ibi ntago ari iyabo iyi bibiliya ntago ariho bubahiriza isabato oya ni iy'abantu bose bashaka kuzajya mu ijuru kandi bakamva bafite uwo mutima rwose bakaba atari kureba iki n'iki ahubwo bagambire kuvuga ngo turashaka kuzabona ubugingo buhoraho turashaka kugera nk'uko Imana ibivuga ahubwo watugira mbere tukareba ese ku isabato n'iki cyemerewe gukorwa urakoze cyane tugiye kureba ibintu bibiri ni icyemerewe gukora ku isabato kandi turaza no kureba hari n'abantu bavuga ngo igihe Kristo yaramaze gupfira ku musaraba isabato yivanyeho yego ikigaragaza ko isabato yahozeho na mbere ya Sinayi twarakibonye itangiro 2 ishyike umurongo wa mbere kugeza ku 3 kuva 16 twarabibonye turaza no nuko no mu bibero ya Yesu ko ku yazungutse isabato amaze no kujya mu ijuru n'intumwa ze zirakomeza zirayiruhuka ubwo rero ntawe turi buhere tuvuga yuko isabato yavuyeho yego reka turebe wa mugani ikibazo warumbajije ku isabato ry'ikemewe gukorwa abarewi ikemewe gukorwa ku isabato abarewi igice cya 23 badusomera umurongo wa 3 abarewi tugiye mu barewi igice cya 23 umurongo wa 3
kugira ngo twumve ijambo ry'Imana ryemera ko dukora iki ku isabato. Yego. Murongo wa gatatu. Mu minsi itandatu abarimo imirimo igikorwa. Ariko wa karindwi ni isabato yo kuruhuka no guterana kwera. Rwose. Nimukaje murimo wose muwukoraho ni isabato y'Uwiteka yo kuziririzwa mu buturo bwanyu bwose. Umunsi wa karindwi nuwo kuruhuka no guterana kwera. No guterana kwera bivuze ngo umurimo wa mbere ukeneye ku munsi w'isabato ni uguterana, ni ukujya mu materaniro abantu bakumva ijambo ry'Imana, bakumva umugambi w'Imana ku gakiza kacu n'iki Imana iduteganiriza. Uwo ni umurimo wa mbere ugomba gukorwa ku isabato, ugomba kuva ukajya aha bitewe no kujya kwiga ijambo ry'Imana kugira ngo urusheho gusobanukirwa ubushake bw'Imana, cyane yuko Imana yacu ntabwo yigeze idufifika mu bintu ahubwo yavuze ukuri kwayo kweruye. Rwose. Tugiye kureba Yesu yarukaga kuwe munsi. Yego. Ruka igice cya kane. Ruka igice cya kane. Adusomera umurongo wa 16. Ruka igice cya 17. Igice cya kane umurongo wa 16 n'uwa 17 haranditse ngo ajya I Nazareti iyo yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye arahagarara ngo asome. Nk'uko yamenyereye ku munsi w'isabato. Kandi nako ku munsi w'isabato niho bakoraga amateraniro yo kujya yitwaza no kuruka no guterana kwera. Yego. Ajya I Nazareti iyo yarerewe ku munsi w'isabato yinjira mu isinagogi nk'uko yamenyereye. Nk'uko yamenyereye. Kari akamenyero ka Yesu. Kandi arahagarara ngo asome. Amateraniro umurongo wa 17 wihorere ntacyo. Muri amateraniro uyu munsi Yesu yari afite gahunda. Rwose pe niwe wabwiriye. Yego. Ati arahagarara ngo asome. Asome. Mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya niko muzakomeza gusoma. Ajya mu isinagogi bivuze ngo yagiye gusenga. Urusengero. Arangije arabwiriza. Arabwiriza. Yego. Rero kari akamenyero ka Yesu. Nawo icyo wavuze uti umuntu narwara Yesu ntabwo yavuze kurwara gusa, yavuze n'igihe ingamiya yawe yaguye mu rwobo ku isabato. Yego. Ntabwo uzayivanamo, uzayireka uti isabato ize gusoza. Yego. Iri hame twaribonye mu buryo bwo kuruka isabato. Tugomba kugengwa n'amahame y'Imana mu mikorere yacu minsi itandatu nibwo dushobora no kubahiriza isabato nk'uko Imana yategetse. Icyatumaga abafarisayo bahangana na Yesu bamushinja ko akijije umuntu ku isabato. Reka dusome Yohana cya gatanu. Yohana gatanu. Nicyo cya gatanu urabona igihe yakizaga umuntu hanze akamubwira ngo nikorere ngo byagere ati none ku isabato. Hari ku isabato. Gatanu. Abafarisayo baramuguye nabi. Reka duhere ku murongo wa munani. Yesu aramubwira ati amaze kumukiza. Yesu aramubwira ati byuka wikorere uburiri bwawe ugende. Muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda. Ubwo hari ku munsi w'isabato. Akiza uyu muntu hari ku munsi w'isabato. Akanamubwira kwikorera uburiri bwe ngo agende hari ku munsi w'isabato. Yego. Komeza. Ubwo ahubwo umuntu yakwibaza umuntu ari nko mu bitaro agakira bakamubwira ati ku isabato uri butahe yareka gutaha. Oya ahubwo uretse no ushobora no kurwara ku isabato. Umuntu ufite abadamu batwite ijundi ushobora kumufata ari ku isabato. Ku isabato uzamureka. Uzamureka. Uzahura n'umuntu yahuye n'ingorane ugomba kumufasha ubyihorere ngo ni ku isabato. Umuntu wageze kumpamagara umuvandimwe hari ku isabato. Yari afite abaturanyi bari bagize ibyago bapfusha umuntu. Kandi mu gupfusha umuntu abaturanyi be abari basigaye bari abana abandi bantu bari nyamiriye batari bubone uko bataza amakuru y'ibyo bintu batari buzi icyo ukora ubyifatemo. Arampamagara arambwira ati none ko narinje gusenga umuturanyi wanjye akaba agize ibyago kandi nkaba mbona nta wundi muntu ushobora kumufasha. Ndamubwira nti ubwo byatewe na gahunda twari dufitanye. Akambwira ati ndabigenzane. Uzi ko uramushubije. Ndamubwira nti niba ugatera n'intambwe n'imwe uri kuza ku rusengero usize mu bantu nta bwa mbere nturi we waruhutse isabato. Icya kabiri uraza kuba ugiwe n'urubanza rukomeye cyane bw'abo bantu usize. Yesu nta muntu yigeze yirengagiza wabaga afite agahinda n'ibyago ahubwo ikindi kintu kiri butuma abantu barushaho gukunda isabato. Isabato ni umunsi wo gukirizwa. Gukirizwamo no kugira imitima iremereye ikaruhuka. N'umutima uremereye ukaruhura imitima. Ni umunsi wo gukiza ibyaha n'imibiri ikaruhuka. Burya abantu bamaze iminsi irindwi yose bakora iminsi itandatu yose bakora barushye hagomba kuboneka ikiruhuko mu mubiri no mu mutima no mu bugingo no mu bugingo ku buryo iki kiranwa cyumve wenda ukomeza usomere epfo wumve impaka abayuda ukomeza ku murongo wa cumi. Murongo wa cumi. Nuko abayuda babwira ukijijwe bati dore uyu munsi ni isabato kandi amategeko ntiyemera ko yikora uburiri bwawe ihangane gatoya
urebe ukuntu abantu barabaza amategeko nabi itegeko abayuda bavuga ngo amategeko ntabyemera igitegeko gitabyemera kandi niri ariko amategeko yarahari ariko atarayimana atarayimana ara yabantu bishiriye nayo bari barishiriye ni uko n'uyu munsi abantu bafite ibintu bishiriyeho byabo kandi bagenda bakabiremereza mu madini yabo bakabigira urugero rwo gukiranuka ku buryo umuntu rimwe na rimwe unamubaza uti niko ati mbwira ibi bintu kubikora ubivanye ubikurahe ubikurahe bati ibi bintu pasiteri bati ibi bintu padiri bishop musenyeri kanaka bati yarabitwihanangirije bati ibi bintu kirazira imana nabyanga byanditse muri bibiliya sanze ushaka amakuru yabyo mu byanditswe kuko abantu bagomba kumenya iki yesu yavuze amagambo muri yohana 12 ku murongo wa 48 nababwiye ejo yaravuze ngo unyanga ntiyemera amagambo yanjye ijambo navuze ndiyo zamukira witeka ku munsi w'imperuka ntabwo umuntu azacirwa witeka bitewe n'amagambo abantu bamubwiye ahubwo ijambo ry'imana umuntu yumvise akaryirengagiza ndiyo zamukira witeka ariko mu gihe ijambo ry'imana umuntu aryumvise akaryizera rimuhesha ubugingo bwawe ntabwo amagambo imana itubwira iteka ariyo kutunaniza hajya umuntu ahita yumva isabato niyo kutugora iyo yari iy'abayuda ariko twabonye ko twese dukomoka kuri adamu na eva twarabisomye ubwo twabisomaga mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu twabonye ko imana yatanze itegeko ryayo rya kane turi gusoma mu bya mu kuva igice cya 20 ku murongo wa 8 kugeza ku wa 11 twabonye neza yuko adamu na eva bakimara kuremwa imana ikintu yabakoreye se bahereza umunsi wa karindwi ibabwira n'impamvu zabo zo kuruhuka imana avuga ngo irawiyegurira uhita uwayo iravuga ngo natwe tujye tuwuruhukaho rero twese dukomoka kuri adamu na eva ntabwo isaba atari iy'abayuda ahubwo abayuda bari batoranyijwe nk'abandi bagomba kwigisha abari mu isi bose ngo basobanukirwe iby'agakiza kandi babyizere bazabona ubugingo buhoraho rero bityo ntabwo isaba atari iy'abantu bamwe ahubwo ni iyacu twese ikindi wenda ndabona abantu bari kuduhamagara ariko tugiye kujya ku mutwe kwakira amatelefone ariko ikindi bubwira abantu hari imvuga abantu bavuga zo gushyigikira uruhande rupfuye baba badashaka kuvamo ariko nabo bumva neza yuko ibi bintu bari kuvuga bidafite ahantu bishingiye mu byanditswe byera iyo umuntu avuze ngo isabato ari iy'abayuda ariko akemera ko yesu ari umuyuda nawe ari uwe ko amufitiye akamaro ibi bintu bitandukanye ahubwo yesu n'abayuda bitandukanye none se ibi byanditswe byera ko byose byanditswe abayuda aribo babyanditse nyir'imana yakoresheje kugira ngo bandike izi nyandiko ntabwo rero ari ikosa kuba twakumvira iby'ijambo ry'imana ryavuze bicishije mu muntu runaka ahubwo igihari ni uko twe dukwiriye kwemera ubushake bw'imana ngo imana ibusohoze muri twebwe kuko ubundi ikintu bita kwizera ntabwo ari ibintu wayihereza umuntu ngo mbonye kwizera hariya ngo ngwino mbukwereke kwizera ni ukwiringira ibyiringirwa udashidikanya kandi niko duhamije ko ibyo tutareba ari iki ari ukuri ntabwo kwizera kutwereka ibintu bifatika ahubwo ni ibintu tutareba ikindi cya kabiri kwizera ntabwo gushingira ku bintu bitagaragara ibyo ari byo byose kwizera gushingira ku ijambo ry'imana rivuze gusa kwizera gukiza abaromi umurongo wa 17 dore kwizera guheshwa no kumva ko zamije ijambo rya Kristo bivuze ngo tugomba kuvana kwizera muri ibyanditswe byera ikindi uno murongo tugiye gusubikira kugira ngo twakire abantu tugiye kureba Yesu ko batubwiye ko kari akamenyero ke kujya mu isinagogi ku munsi w'isabato agiye gusenga kandi ikindi tuvuzeho kiriya Yesu yakijije umuntu ari ku isabato icyatumaga abayuda bahangana na Yesu ngo akijije umuntu ku isabato twabonye ko amahame y'urukundo rw'Imana gukenerwa kwayo nibyo bigomba kuranga umuntu mu minsi itandatu mu kazi ke mu mikorere ye ni nako kuruhuka isabato kwe kwemerwa n'imana ariko igihe umuntu ari umupagani tugeze kumwira abantu b'ahantu hamwe muri 94 ngo baricaga mu minsi itandatu ngo ku isabato bakaruhuka ngo mwahura rwose ngo nagira icyagutwara ngo yaruhutse kandi nubwo n'uyu munsi abantu wenda badakora nk'ibyo bakoraga bafite ubupagani n'ibyaha bakora mu minsi itandatu ku munsi w'isabato rwose ukabona bakajya kuruhuka nubwo abasitara bakajya batakureba nabi ibi bintu birapfuye ntabwo umuntu aba agomba kwitwara ni mu minsi itandatu ngo ategereze ko ku munsi wa karindwi ibyo yagaragaje ari byo bizatuma imana imwemera rwose pe niyo mpamvu yesu amahame y'urukundo no gukunda ubugingo bwabo no kumererwa neza kwabo nibyo byamurangaga mu minsi itandatu ntabwo ayo mahame y'urukundo ahagarikwa n'uko isabato yageze rwose niba uhuye n'umuntu ubabaye uba ugomba kumufasha niba ari umuntu ugomba kunganya ugomba kumwunganira haba ku isabato cyangwa mu yindi minsi iyo ari yo yose bivuze ngo gukiranuka kw'imana guhera imbere mu mutima ntabwo guhera ko umuntu yaruhutse ngo bite bikugira umuntu w'imana utazanava wenda ugahindura idini ukajya muri ndo ukavuga ngo ubwo wabaye umuntu w'imana birasaba kwihananya no guhinduka umutima we hagahinduka n'inyuma hagahinduka kuko umuntu wihannye azagirira abandi neza ikindi cya kabiri twabwiye abantu abantu bazagira uku kwihananya kuri no guhinduka nyakuri bo ntibazakomeza gutatanira hirya no hino ntabwo baziyegeranya wenda bavuga batereka turebe itsinda runaka byo kwigomeka ahubwo aba bantu kubw'umwuka w'imana wa wundi Petero avuze ngo imana imuha abayumvira byakozwe mu gice cya 25:32 aba bantu baza bakoze itsinda rimwe yego
bitewe nuko numukubayobora numwe intumwa za Yesu rero tugiye kuzireba kugira ngo dusubikire ngaha twakire telefone z'abantu mwihangane turaje tubakire rwose kuri telefone yego tugiye kubanza dusoza iri tegeko byakozwe mu 13 byakozwe mu 13 turasoma imirongo ibikanka bibiri tugiye gusoma ndahera ku murongo wa 13 ndageza ku murongo wa 15 Paulo yigisha muri Antiochia ni Pisidia yego kuko muri Antiochia niho intumwa zatangiye guhamya kwitwa wa Kristo yego Paulo nabo bari kumwe batsukira Ipafo barambuka bafata Iperuga y'Ipamfiliya Yohana basigayo agiye Yerusalemu ariko bo bava Iperuga bararomboreza bagera muri Antiochia y'Pisidia ku munsi w'isabato binjira mu isinagogi baricara bamaze gusoma amategeko no mu byahanuwe abakuru b'isinagogi babatumaho bati bagabo bene data niba mufite amagambo yo guhugura abantu nimuyatubwire ku munsi w'isabato baricara baricara barasoma bariga biga mu mategeko biravuze ngo bwa mbere ikimana tese mu barewi abari mu 23:3 bivuga ko ku isabato ari umunsi wo kuruhuka no guterana kwera niko Yesu yakoraga n'intumwa ze niko zakoze nyuma yuko agiye mu ijuru nyuma yuko agiye mu ijuru reka wumve dusome no ku murongo wa 42 nwa 43 bagisohoka rya teraniro nyine rivuye mu risohotse ubwo amagambo yandi dusimbutse ni kisho Paulo yabigishije bagisohoka barabinginga ngo bazongere kubabwira iyo magambo ku isabato ikurikiyeho bivuze ngo karakamenyero kawo guterana ku isabato ntabwo bavuga ngo bazagaruke dimanche ku isabato ikurikiyeho iteraniro risohotse benshi mu Bayuda nababakurikije bakubaha Imana bakurikira Paulo na Barinaba nabo bavugana nabo barabahugura ngo bashishikarire kuguma mu buntu bw'Imana umva murongo wa 44 ku isabato ikurikiraho abo mudugudu hafi ya bose baterana kumva ijambo ry'Imana hafi ya bose baterana kumva ijambo ry'Imana ku isabato igeze gute ikurikiraho ikurikiraho yarandevu bari bahanye barayikora umva bashuti bavandimwe mudukurikiye Imana ibaho umugisha rwose na ntabwo bitasobanutse Imana yiteguye kudusobanurira bipfa ko umuntu atijijisha cyangwa se akaba adafitemo umugambi wenda wo kwinangira no kubirwanya habwo ari umugambi wo kugira ngo Imana rwose igire ikikorera umutima we tubonye ko amategeko y'Imana ni meza nayo kugira abandi neza Yesu yagiraga abandi neza ku isabato ntabwo yabaciraga hiteka ngo yarabakizaga ndetse akavuga ati mugende rwose mugubwe neza niwe wari umugambi wa Yesu ubwo Imana yaduhaye amategeko yo kugira ngo ibyo bintu bigende neza Imana idufashe kugira ngo natwe amategeko y'Imana asorezwe muri twebwe tugiye kwakira abantu rero kuri telefone yego hari nemwe bijyanye no kuruhuka ku isabato wenda ashaka kugira ngo nsobanukirwe neza yego ndumva uburyo Imana yakoze imaze kubona imirimo ifatika imaze kugaragara yuko ari icyo yakoze aruhuka rero iyo abantu kuvuga ngo baruhuke kubera ko ari umunsi runaka numva yuko hari umusabaye ibintu byo gukora umuntu yagombye kubikora ahubwo akaruhuka nuko abirangije umuntu avuga ngo n'isabato ni ukuruhuka ntacyo ninjije muri ya minsi yose yamaze niba hari ikintu ashobora kuba yakorera abona cyamwinjiriza ahubwo yagikora yamara kugikora umunsi runaka akaba yaruhuka wowe urumva ko ariko byakagombye kumera ntabwo umuntu agomba kuruhuka nta kintu yakoze imana yabanje irakora imirimo igaragara itange ko igaragara ibona kuruhuka rero kugira ngo abantu tugume mu bujiji turuhuke ngo kubera yuko kubera ko ari umunsi wo kuruhuka runaka twakagombye gukora wamara ugashimira n'imana kubera ko wakoze ari ikintu kigaragara urakoze ahandi turaza kukivugaho dukurikije ibyanditswe byera rero umuntu uvandi muri Kicukiro aravuga ati nkurikije ko mbyumva kuko ntago ari kutwereka inyandiko wenda ibihamya aravuga ati umuntu agomba kuruhuka yakoze yamara kugira ibyo abona avuze ati ndakoze rwose akabona yajya yaruhuka ariko itegeko ry'Imana ryatubwiye ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi itandatu ujye ukora uwa karindwi uruhuke duhamagare gukora mu minsi itandatu uwa karindwi tukaruhuka rero utakoze mu minsi itandatu ni ukuvuga ngo naza no kuruka ku isabato n'ubundi biraba byapfuye itegeko ry'Imana raba yaryije niyo mpamvu twavuze ko tukimusubiriremo ntabwo Imana yivuga gukora yashingiye kujya umuntu agomba kuba yinjiye oya yavuze ko yakoze gusa ntabwo yavuze kujya agomba kuba yinjiye wowe navuye ngo namaze kugwiza ibi n'ibi ubwo nabigwije rero ubu ngubu nibwo nabona naruhuka ahubwo Imana yitegeka abantu gukora kuva ku munsi wa mbere w'isabato kugeza kwa gatanu
gatandatu w'isabato kuwa karindwi Imana ikatubwira ngo turorere turuhuke ntage tubwira ngo twagwije ibinibi aho yatuvuze ngo mwadufasha mu dusobanurire muri Bibiliya ese iryo somo wenda rivuga iki ntacyo mwari dusomera kugira ngo tubanze turyumve Ezekiyeli 20:10 kwa 12 handitswe ngo nuko mbavana mu gihugu cya Egiputa mbajyana mu butayu maze mbaha amategeko yanjye mbamenyesha n'amateka yanjye ari yabeshe huye komeje maze kandi mbaha n'amasabato yanjye ngabikimenyetso hagati yanjye nabo kugira ngo bamenye yuko ari ryo witeka beza vuze ngo ni isabato n'ikimenyetso cy'uko ari witeka tweza ahubwo ngo ni ikindi kintu iri somo ritwigishije tutanavuzeho hangara tutavuzeho itegeko ry'Imana ry'isabato ravuze ngo ni ikimenyetso cy'uko witeka tweza ubwo niba turwaye nkuko twabibonye ko Yesu yakizaga abantu ku isabato Imana idufitiye umugambi wo kutweza ikadutunganya ngira ngo muri iryo somo ni cyo ngicyo twakuramo cyane ahubwo reka twakira abandi yego garas muherere hehe yego nyagatare turabwo rwose mwadukurikiye cyane Imana ibaho umugisha kibazo mfite tubonyaho musomye umuntu agomba kuruhuka cyangwa umugaragu we cyangwa itungo rye yego umuntu ufite inka zirisha cyangwa ihene kuziragira biremewe ku isabato yego kuziragira urakoze rwose turagisubiza murakoze cyane ya ati nk'umuntu ufite ihene cyangwa inka ese kuziragira biremewe ku isabato ngira ngo hari wenda kiraza no guhura n'iki batubwiye bati ese isabato ni iki turaza kugenda tubisubiza reka tubisubize ibyo reka tubaye dushubije ibi ngibi ahari uwa mbere baje ati isabato ni iki isabato ubundi bwa mbere wenda sinzi itegeko ryo ry'Imana ryirumvikana icyo umunsi wa karindwi twabonye nuko ugomba kwezwa ijambo isabato bwa ryo mu gihe burayo risobanura ikiruhuko no mu zindi ndimi zigenda zikorerwamo n'ikiruhuko impamvu sabato nyine ari ryo ryitiriwe uwo munsi nuko ari cyo kiruhuko ari umunsi wo kuruhukaho Imana yategetse ariko ntekereza ko ibindi bisobanuro bigeneye n'ibyo umunsi w'isabato twasoma itegeko ry'Imana twabitanze werekeka niba yaraje nonaha wenda akererewe ariko isabato twabonye nyaka ritegeko ryera ry'Imana rya kane kandi rivuga ikiruhuko isabato bisobanuye ikiruhuko ariko kirenze ko abantu baruhutse bigaragara ahubwo biri imbere mu mutima bw'uko abantu babanye n'ijuru kandi bakaba babiye ku murongo w'Imana kandi atari umunsi umwe gusa ngo twabibonye ahubwo isa kugira ngo ibe ari imibereho y'umuntu no mugira gahunda ze zo gukora uya no mu mirimo ye mu minsi itandatu akaba abanye n'Imana ikindi uvuze icyo ngicyo nibuka n'abantu rwose pe bakunda ibiganiro ku buryo niyo byabacritse baraduhamagara bati twazabibona dute dushobora kubibaho amagana n'umuntu yaba byamucitse akagenda akakireba akongera akakiga nta kibazo muraza guhamagara kuri izo nimero za nimero bacishaho mu kiganiro gitanyiriye gisoza ibiganiro babibaha nta kibazo rwose ibi byigisha umuntu ubishaka turamubwira ko n'ikindi gihe yagishaka akakibona yaba kuri YouTube yatubona yakibona rwose yanditsemo ngo umunyabyaha hinduka umukiranutsi ate cyangwa akandikamo ubutumwa bw'amarika batatu cyangwa Precious Present Truth yego kandi kawai eshatu akadomo Precious Present Truth akadomo org nabwo nubundi wabona ibi byigisho hari undi rero tubajije cya kabiri ati umuntu afite ihene afite inka agomba kuzahura ese ntago yabashe itegeko ry'Imana Yesu yaranabivuze ati namwe murabizi yuko iyo ari ku isabato amatungo yanyu ntago mubura kuyagaburira ahubwo ni itegeko ry'Imana ntago rivuga kabona ngo atagomba kurya ku isabato niba umuntu arya ku isabato n'amatungo agomba kuyagaburira icyo akora habaho gahunda yo kugira ngo wenda bitaba byamubuza kujya materano cyangwa abakozi be cyangwa abashumba be kababuza abantu barayahirira bakayaha ibintu nk'ibyo ngibyo ni gahunda umuntu akora ariko byanze bikunze Imana yatanze ubwenge bwoshe bushoboka kugira ngo abantu bagende ku murongo w'Imana ivuga nimba ari amatungo bishobora ko wakwahira wayahira kugira ngo nawe amuvandimwe uri bujye kuyahura atabura uwo mwanya n'umugisha byo kubana n'Imana ndetse ko n'ubundi bitamubuza umugisha kuko ari kugirira neza ayo matungo kandi amatungo ni icyarimwe cy'Imana kandi nawe akwiriye kuba abana n'Imana no muri ako kazi akora rwose agomba kubana n'Imana kuko uwo nguwo rwose ntago afite ikindi kintu kimurengera icyo koza uburyo bundi bushobora gukorwa kugira ngo ayo matungo azi kubona ibyo kurya kandi n'uwo muntu ajye kuramya Imana rwose icyo kintu cyakorwa ariko abantu baba bafite amatungo menshi ku buryo bitakunda ariko uko byamera kose isabato ntabwo amatungo yahirwa kuva mu gitondo kugeza nimugoroba abantu bakiyaragiye hari uburyo bwose bushoboka umuntu yayikoroganizamo icyo kintu kandi kigakorwa nk'uko Imana icyemera
bityo rero ikindi wenda abantu ari ikintu uvuzeho ndakibuka iyo ari inyungu z'iby'isi abantu bazi gukoresha ubwenge kugira ngo zitabangamirwe yego kuko ari inyungu z'iby'ubugingo hora abantu batakoresha ubwenge bwabo kugira inyungu z'ubugingo nubwo izabagenzi babo zitabangamirwe yego bajye bayahirira bayasigira ubwatsi ntabwo yavuga ngo ntimwadutembereje cyangwa mwadufungiranye cyane bayaho ubwatsi arye bajye gusenga hari undi muvandimwe rero watubajije ikibazo aravuga ati se bantu ku Pahuro we rwose yabohaga amahema akabona imutunga bityo amaturo n'ubundi buryo abantu bashaka amafaranga ababwiriza butumwa ubu munsi kuki badakora nk'ibyo kuki badakora nk'ibyo Pahuro yakora eh ngo byibuze abo baha amahema baze kubwiriza icya 10 cyo yavuze atumva ni umuntu wari igikondo ati turabyemera rwose kigomba gukora umurimo w'Imana kandi kuko ni ikimana yagishyiriye ariko none ababwiriza butumwa mwaka amafaranga ntago mubona ko mutandukira ibyo Imana ivuga ibi bintu igisubizo turagisaba muri bibiriya urwandiko rwa mbere hari amasomo tugenda tuvuga igabantu mu mutwe ariko babaje ikibazo bigomba ngombwa ko tuyasoma yego urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto cya 9 reka mere ku murongo wa 8 ndageza ku murongo wa 15 mbese ibyo mbivuze nk'umuntu gusa cyangwa amategeko nayo ntavuga atyo byanditswe mu mategeko ya Mose ngo ntugahambire umunwa w'inka ihonyora ingano mbese inka n'izimana yitaho gusa cyangwa se bivuze ku bwacu ye si ugushidikanya byanditswe ku bwacu kuko umuhinzi akwiriye guhinga afite ibyiringiro kandi umuhuzi akwiriye guhura yiringira kuzahabwaho mbese uko twababibyemo iby'umwuka ntibikwiriye ko tubasaruramo ibyo gutunga umubiri abandi ko bafite ubwo butware kuri mwe nkanswe twebwe ariko ntituragakoresha ubwo butware ahubwo twihanganira byose kugira ngo tutabere inkomyi ubutumwa bwiza bwa Kristo wumva uyu mutima wari muri Pawulo yanga kugira akantu na kamwe yakora naka afitiye uburenganzira kugira ngo atabere inkomyi ubutumwa bwa Kristo nimuzi yuko abakora imirimo yo mu rusengero abatungwa n'iby'urusengero kandi abakora imirimo y'igicaniro bakagabana iby'igicaniro n'umwami wacu niko yategetse ko abavuga ubutumwa bwiza batungwa n'ubutumwa ariko jyeweho ntacyo muri byo nakurikije kandi sinandikiye ibyo kugira ngo mubinkorere ibyambera byiza ahubwo nuko napfa kuruta uko umuntu yahindura ubusa uko kwirata kwanjye Pawulo we yari guhitamo no gupfa aho kugira ngo ubutumwa bwiza abubere inkomyi uyu mugabo n'umwe hari ikintu batubwiye ababwiriza ubutumwa bwiza ugomba gutungwa nabwo ariko abo ngabo nabiyeguriye muri uwo murimo gukora uwo murimo ku buri gihe cyabo cyose none ushobora gusanga umuntu yashinze business hariya akaza akagenda nayo ashaka kugira ngo ibyo mu rusengero abigabaneho ikindi kintu gikomeye cyane aba bantu Paul avuga babwiriza ubutumwa bwiza kandi bagatungwa nabo igihe cyabo cyose bakimara bita ku bugingo bw'abantu ku buryo si nka babandi bahagarara ahantu runaka cyangwa bafite nk'amabiro runaka ahantu bita insengero ngo bajye bahamagara rubanda ngo babasanga uzabona ko inkomo murimo zakoraga zasangaga ahubwo abantu aho bari kugira ngo zige kubahendahenda gusanga Kristo ntabwo intumwa zicaye Yerusalemu ngo ugize igeze ihamagara abantu ba Atenayi urabizi ko Pawulo yabasanzeyo i Damasiko bakajyayo n'ahandi gutyo kandi bahendahenda abantu kugira ngo bahindukire Kristo ariko Pawulo we mu bwenge n'urukundo Imana yamuhaye arareba asanga nakoresha n'ubwo butware ngo abake ayo mafaranga yo kugira ngo amutunge bizabera inkomyi umurimo we ahitamo yuko akoresha amaboko ye kugira ngo abe ari amutunga atabere inkomyi ubutumwa bwiza naho ibyo muri iyi minsi y'imperuka byo abantu benshi babigize business ntabwo wumvise se no mu makuru n'ahandi ahantu umuntu akira icyapa ku rusengero rwe akavuga ngo umuntu usengera muri iri dini ngo kumuhanurira ni 10,000 ngo usengera ahandi kumuhanurira ngo ni 20,000 kubona n'umukozi w'imana ngo ni 5,000 cyangwa 20,000 konsiritasiyo y'umukozi w'imana ngo ni 5,000 cyangwa 20,000 ibyo bintu ni ubupagani rwose biciriweho iteka ibyo bintu biciriweho iteka iyo ni imikorere ya satani mu minsi y'imperuka rwose pe ariko ibyanditswe byera ubu ni umugabane niba umuntu yariyeguriye umurimo w'ubutumwa bwiza akaba aricyo kintu akora kandi kuba agakiza k'imitima y'abantu atagamije kubivana n'induwe ahubwo agasanga abantu kugira ngo abashure Kristo kandi umurimo bose pe kandi wumva iki kintu ni ukuvuga ngo abo ubutumwa bwiza batungwa nabwo ariko uzareba ubu ngubu dufite abashumba dufite abapastoro dufite abantu bavuga ngo nabakozi b'imana uba usanga ibi bintu bararenze iyo kuvuga ngo batungwe n'ubutumwa bwiza ahubwo ugasanga niwe ufite inzu y'igitangaza niwe ugenda mu modoka igura
miliyoni mirongo uzanabona hanze wakora urutonde rwa pastoro n'abapadri aba bishops aba abantu bavanga nakoze ibimana bafite amafaranga menshi yego ibyo rero baryarenze kuvanga ngo n'ugutunga ubikora ahubwo n'ukwigwiza umuntu agashaka mindonyi gose bavandimwe icyo kintu giciriyo yiteka ibyanditswe byarabivuga yuko umuntu agomba kujya muri uyu murimo nta zindi nyungu ashakamo uretse ubugingo uretse inyungu zo kugira ngo abantu babone ubugingo buhoraho rero arashubijwe kandi age gusomira isomo ryo mu rwamberwa rw'abikorera igice cy'acyenda aze kuri soma ryose ka twakire undi muntu yego kwa Joseph Kimironko yego Joseph nagira ngo mbasomere mu byashuri 14 murongo wa 12 ewanyarutsa ajyana nuko abantu babenshi bakunze kuvuga ko dukizwa n'ubuntu kubwo kwizera bashaka kugira ngo itegeko rya kane batarikurikiza aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwa Yesu yego rero sinumva uko ukuntu umuntu yaba muko atagendera amategeko y'Imana kandi akavuga ko ari umukristo Yasomeye isomo 14 na 17 abantu murabizi ko twese twamenye Imana tuyivanye mu ijambo ryayo muri Bibiliya niho twavanye ubwo bumenyi bwatumenyesheje Imana wa mugani wa Pawulo yandikira Abaroma ntabwo rero umuntu akurikira Imana akurikije umurongo we yihangiye yego ahubwo uyu muvandimwe ashobora kuba yadukurikiye atinze aze gusoma mu Bariki 23:15 Uwiteka aravuze ngo mujye mubara iminsi muhere ku munsi wa mbere w'isabato nushaka wenda niba uri umugatolika cyangwa umuprotestanti reka nongere nsome aya magambo yavuzwe na Musenyeri John Hughes wayoboraga diocese ya Clifton mu Bwongereza yavuze amagambo aravuga ngo dimanche ntabwo ari umunsi w'isabato dimanche ni umunsi wa mbere w'icyumweru kandi yavuze uyu ni Musenyeri mu bagatolika ibi nibyo bihamanya n'ijambo ry'Imana twasoma oya nta n'umukatolika n'umwe wabihakana ibi nta n'umukatolika n'umwe wabihakana n'umwe n'umwe bahuvuga itendeti uyu munsi genda bizi ko ari ku isabato yakubwira ati ndabizi ko ari dimanche wenda akakubwira impamvu wenda uruhukaho ariko ubundi ntabwo rwose ibintu nta mukatolika wapfa wenda mudendezo Imana yaguhaye ushobora kugomera itegeko ry'Imana ariko nabwo ukamenya uko amaherezo ari ukurimbuka ariko kuba wahakana ukuri kw'ijambo ry'Imana ryigisha byo ntabwo bishoboka kuko uyu munsi ni kuwa mbere niko Bibiliya n'amateka bibigaragaza hari na dictionnaire zimwe zagiye zisobanura ese dimanche bisobanuye iki kuvuga ngo ni umunsi wa mbere utangira icyumweru rwose muri dictionnaire zimwe uyibonye ushobora no gushaka mw'iryo jambo ukabibona ukabibona rwose naho babihinduye bakubwira ya mateka yahise uko byagiye bihindagurika nuko byagiye bigenda hari abantu rero bagiye bakunda kutubaza ikibazo tutaza kukibagira mbere ko tugenda twakira abandi tubona dufite iminota batabaritse umukozi w'Imana umuntu ko mwabwirije neza umuntu avuga ati ndaguhereza imodoka rwose ese umukozi w'Imana agomba gutunga inzu nziza reka kivuge gutya nta hantu muri bibiri havuga yuko kuba mu nzu nziza ari icyaha rwose kuba mu nzu nziza si icyaha kuba mu nzu nziza si icyaha kuba wagenda mu modoka nziza si icyaha ahubwo ikibazo bibiri nyakiraho iteka kwitwaza umurimo wo kuvuga ubutumwa wo kuba ufite impano yo kubwiriza kugira ngo uvanemo abantu iyo modoka cyangwa uvanemo iyo nzu biba bintu kubatekera umutwe rwose pe naho ubundi kuba wayitunga dufate urugero ushobora gukora umuvuga butumwa cyangwa uri pastor cyangwa uri nde wamagana Paul nawe ugakoresha amaboko yawe Imana ikaba yahira imimoko yawe ukaba wakubaka inzu nziza cyangwa ukaba ibyo ntabwo bicire witeka n'umugisha rwose pe nta kibazo reka tukivuge gutya abantu bose batunze inzu nziza ntabwo ari abanyamwuga ntabwo ari abanyamwuga cyangwa se ari abakuru amavuna cyangwa amateraniro cyangwa se ari ababwiriza butumwa kubona inzu nziza bituruka ku bushake bwo kuba wakoze kuba Imana iguhamagara ko wabwiriza ubutumwa bwiza rwose ni umugisha kandi nabyo Imana iduhamagarira ariko ntiduhamagara gushakamo abantu indonyi kugeza ubwo duhamagara abantu tuvuga ni muze tubasengere muduha amafaranga tuzahura na runaka tugomba kumuhereza amafaranga ahubwo yagombye nimba no kubasengera cyangwa kubigisha yagombye kuba ntakira abaca rwose ariko nanone uhaye umuntu impano mu buryo bwawe atari impamvu we akwiyakiye akwiyakiye numva ibyo bintu nta cyaha kirimo kugeza ubu icyo kintu satani yishyize
mutego kuburyo hari n'abakristo baremerewe cyane iyo bashaka gutumira umubwiriza butumwa kanaka bakabanza kuremerwa ngo tuzamuhiki akabaryo kibaremereye yego akugira ngo baremerwe no kuvuga ngo ijambo ry'Imana zaryacyana ubwuzu cyangwa se twategura dute kugira ngo ijambo azatubwiriza rizatugirira umugisha iki tukivuga no kubabwiriza butumwa ugasanga nawe arashaka gutegura kuzahura n'abantu ariko afite mu mugambi wo kuzabavana n'indonyi ibyo bintu ni icyaha kandi mu mutima we bizahamanya nawe yuko yarenze umurongo w'ijambo ry'Imana rivuga cyangwa usanga abantu bari kurwana no mu mugi Kigali cyane nkuko ari wabo amafaranga niwamwohereza mu cyaro ngo ajye kubwiriza ngo azagukundire abantu batari mu mafaranga akaba ntiyajya arimo amafaranga akaba ntiyajya kandi nawe Kristo yarabapfiriye rero gutunga inzu gutunga imodoka si icyaha aho gukoreshwa ubutumwa bwiza n'Imana Imana yarahaye umuntu akajya kubishakamo iyo ndonyi nicyo cyaha gikiriho nicyo cyaha ngira ngo reka dusoreze ahangaha dusoze uyu muvandimwe w'i Nyagatare none tubaje ati se babari iyo minsi gute ashaka kumenyera somo twari muhaye ashatse ajya muri hano igice cya 20 akareba ko Yesu yazutse ku wa mbere w'isabato ibi bivuze ngo ku wa mbere isabato niko nyine hari umunsi wa mbere w'isabato uguriho ntabwo ari ibintu wahindura twabonye ko ugiye no mu mateka ubona yuko isabato kuva kera kose ni umunsi wa karindwi ahubwo uyu munsi dimanche ni umunsi wa mbere w'iminsi irindwi kandi iminsi irindwi yose yitwa icyumweru iyo mbumbe y'iminsi irindwi yose yitwa icyumweru hakabaho rero umunsi wa karindwi isoza ukitwa isabato ariwo munsi wo kuruhukaho rero tugeze ku musozo Imana ibaho umugisha turagumya kubakira yaba na nyuma y'ikiganiro nta kibazo mwatuvugisha cyangwa ubutumwa bugufi mwatweje turaza kubusubiza kandi kubw'ubuntu bw'Imana Imana ibagumye kubaha rwose kumva amategeko y'Imana kandi umugambi wayo ni ukugira ngo tuve mu cyaha tujye mu gukiranuka ni ukugira ngo tuve mu bunyabyaha tuzabone ubugingo buhoraho naga amategeko y'Imana rero kutugwa nabi cyangwa ngo turemerere ahubwo ni umugisha kuri twebwe ko twabonye uko amategeko y'Imana nk'isabato Yesu yagiye ayikoresha kugira ngo imitima y'abantu ihinduke Imana bidushoboze rero kubyakira hari tugira ku musozo mwadushyira imbere y'Imana mwese Imana igumye kubaho umugisha urakoze cyane reka dusenge urakoze mwami Imana kubwo ijambo ryawe twigishije turagusabye kugira ngo badukurikiye bose natwe udushoboze kubyakira imitima yizeye mu izina rya Yesu amen amen mwamusobanukiye n'intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza ese waba uzi ingaruka ikomeye iyo ntambara ikugeraho mbese usobanukiwe n'imbaraga ikomeye yihishe inyuma yo guhuriza hamwe amadini ushaka kumenya se umutego isi yose igiye kugwamo muri bibiliya igitabo cya Daniyeli n'ibyahishuwe ibyo bitabo byombi biduha umucyo kuri ibi bibazo ndetse n'ibindi twakwibaza ku byerekeranye n'ibihe tugezemo niba ushaka gusobanukirwa n'ibi bibazo wakurikira ikiganiro ubutumwa bw'abamarayika batatu gica kuri TV One buri ku isabato saa 9 z'amanywa ndetse no ku wa mbere w'isabato isaa 8 z'amanywa live kuri TV One ushobora kandi no kuduhamagara kuri telefoni igendanwa 0 7 8 11 11 9 ukabaza uruhererekane rw'ibyigisho byitwa igitero gikaze usanga ku madvd ushobora no kudusura ku rubuga rwacu ari rwo www.preciouspresenttruth.org mwese murararitswe.